tunite tw'ubuntu wahamagara inshuti zanjye zikaza tukaba twiganira. Nze cyajize amite nkurikizaho reja n'ubundi zinebe zikeneye abazicaramo. Arojize umeze bite se? Jizera amakuru umeze neza. Wakaze ko tukaganira nimba ntacyo bigutwara. Sawa tebuka. Sawa bye. Ugize ngwi. Arorejina. Umeze bite se? Oh no. Amakuru se? Bavuye ku ishuri ryari? Nose wakaje tukaba twigana dore ko tutanaherukana. Nimba ntacyo bigutwaye. Sawa tebuka urakoze kandi. Umunota 5 uhageze. Sawa. Karin kugeza none. Haya kimisi pe. Yumvikana. Sawa reka tumutegereze. Niriwe mukoko Benny. Niriwe surprise wabonye mwero musunga reka. Sawa ni mwicare rero. Ubuzima busanzwe ko mwari mumeze neza Nari bari. Rero reka dutangire tuganire ku rubyiruko rw'ubu ngubu. Sigaye mbona abantu bari mu muhanda, abana bato bangana natwe basinze bari kugenda banyweye ibiyobyabwenge kandi ni bibi cyane. Reka ibyo ntabwo bibaho. Ugize ngwi. Tabaho do bangana natwe ugasanga bari ku muhanda banyweye inzoga basinze bataye ishuri baza mu biyobyabwenge. Ibyo bintu murumva ari byo Abirakazi. Yesu we Gasanga batandukanye n'imiryango yabo bari ku manda bataye amashuri byose ibyo ni ingaruka zabyo. Abamagaye nagiraga ngo tubyirinde. Rero dusezerane dutahe. Bye. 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 Yego. None se turatashye nta n'ibiryo duhaye. Ese ko gutasa umuhogo waturusha. Mva rero mwabana ntago hano mwaje kurya no kunywa, mwaje hano ngo mbagire inama mumfashe.